Iyi ni forumu y'ubuvugizi igizwe n'imiryango itari ya leta za sendika ndetse imboni za ami inzego zimwe na zimwe zireba n'uburenganzira bwa muntu. Ni forumu yavutse kuri initiative ya ami, initiative ya association modeste innocent, kubera ko twebwe nyine tuba twumva yuko sosiyete yagombye gukora ku buryo umuntu wese witwa urugingo rwayo abaho neza, akabaho neza mu mubiri, mu mutima, mu bwenge no muri roho. Rero iyo ni intego ngari tudashobora gutuma igerwaho twenyine. Twashatse rero kwegerana n'abandi, tureba imiryango itari ya leta, ayo masendika, abantu bose bafite aho bahurira n'ubuvugizi n'uburenganzira bw'ikiremwa muntu, inzego za leta. Turavuga ngo dushyize hamwe ni gute twatuma ibibazo by'abaturage bikemuka, dushyize hamwe ni gute twatuma uburenganzira umunyarwanda yemererwa n'amategeko, cyane cyane hano mu karere ka Huye, kuko niho turi burushaho kubahirizwa nk'uko biri mu bushake bw'igihugu cyacu. Nuko rero twashinze iyo forumu tutangira muri 2017, 2018, twatangiye duhuza abantu tukaganira ku bibazo bimwe na bimwe bakigendera, ariko nyuma tuza kuvuga ngo birakwiye ko dushyiraho urubuga ruhoraho duhuriraho tukaganira ku bibazo by'abaturage b'akarere kacu ka Huye, ku bibazo by'igihugu muri rusange, atari ku bibazo gusa, tukanigira hamwe n'ibisubizo tubona twebwe twatanga, noneho tukanabiganira n'inzego bireba, cyane cyane zishinzwe gufata ibyemezo ku ikemurwa ry'ibyo bibazo. Nicyo rero twari tugamije, iyi forumu iratangira abantu bagahura bagakora ibyo bita context analysis cyangwa analyse du contexte, bakareba ibibazo bihari haba mu miyoborere, haba mu bukungu, mu mibereho myiza, mu byiciro byihariye, noneho tukavuga ngo twabikoraho iki. Ibyo dukorewe ubuvugizi tukabukora nk'ibibazo by'ubutaka, ibibazo by'abatwara ibinyabiziga, ibibazo n'ibibazo binyuranye bigaragara mu mitangirwa ya serivisi, cyane serivisi z'ubuzima, serivisi z'uburezi, ibyo byose tukabitekerezaho tukagira icyo tubikora. Uyu munsi rero navuga ko tugeze mu rwego rushimishije, kuko ubu ababikora bose abo turi kumwe muri forumu, twatangiye ari imiryango itarenga 20, utwaraguye tumaze kuba imiryango igera kuri 30, kandi bose barabikora babikunze kuko babona ko birimo bitanga umusaruro. Ni urubuga tuganiriraho ubuzima bw'igihugu, gahunda z'igihugu, politiki z'igihugu, uruhare rw'umuturage, uruhare rw'umuyobozi, imikoranire hagati y'umuturage n'umuyobozi mu gukemura ibibazo by'abaturage. Ibyo byose tubiganiraho kandi tukumva turishimye bitewe n'umusaruro watangiye kuvamo, kandi tubona n'ubuyobozi bwite bwa leta bubishyigikiye. Uyu munsi rero kwari ukuvuga ngo tuvuye hehe tugeze hehe, ibyo twari twiyemeje gukora twabigezeho, ku kindi kihe kigero, ibyo tutarakoraho twazabikoraho ryari, challenges cyangwa imbogamizi tugifite ni izihe, twahera kuki tukagarukiriza kuki. Mbese uyu munsi harimo kwinenga, harimo kwinegura, ariko nanone harimo kongera kwihurundi rukiramende. Uko twavuze tuti biturabishoboye, ahari ubwo turuzi tubishoboye, dushobora kunguruza urukiramende, kuko icyo twumva dushaka ni ugusimbuka kure hashoboka. Twabanje twibukiranya rero ubumenyi bumwe na bumwe dukeneye, hanyuma turangije tugaruka ku igenamigambi twagiye twiha, tureba ngo ibi twarabikoze, ibi ntitwabikoze byatewe n'iki, ibi twabikoze igicagate byatewe n'iki, twakora iki kugira ngo noneho turushaho kwihuta, kandi twihuta atari kwa kundi kw'abayobye, ahubwo twihuta turi mu nzira. Aya mahugurwa ubona, ibi biganiro by'uyu munsi, ni icyo ngicyo byari bigamije, kandi dushoje n'ubundi dufashe imyanzuro mbere na mbere yo gukomeza kwiyubaka, tukiha umurongo nyawo uhamye, twarangiza tukiha nk'amategeko navuga atugenga, twarangiza tukiha ubushobozi turimo tubura, kandi twarangiza tukarushaho kuvuga ngo tugiye gukora kuri ibi. Wabonye ko nka serivisi zo mu mitangire y'ubutaka, serivisi zo mu mitangire zo mu buvuzi, serivisi
zo mu misoro serivisi zinyuranye hari ibyo tubona dushobora gufasha abaturage kubigisha amategeko bakayamenya hanyuma kandi tukanaganira n'abayobozi bakorohereza umuturage kugira ngo ari icyagomba leta akiyihe ariko n'icyo leta imugomba nayo ikimuhe ibyo byose rero twarimo tubivuga ariko turabicumbitse ntabwo tubirangije turabicumbitse tuvuze yuko tugiye gushaka ibindi bihe izindi mbuga tugomba gukomeza tukabiganiriraho ariko intego twihaye nuko tuba forumu koko igira uruhare mu iterambere ry'igihugu cyacu n'iyubahirizwa ry'amategeko y'igihugu cyacu mu gutuma umunyarwanda abaho neza uyobora n'uyoborwa barushaho gukorana neza kugira ngo iterambere rigerweho